Neza cyane waramtse, bonjour, good morning, yakoze cyane Sandrine Isheja Andy Bumuno breakfast team bakoze cyane natwe tuje akakanya kugira ngo tubane kugeza ku isaha y'7. So uyu munsi muri the kiss lift durahari kubganya kugeza ku isaha y'7, hari byinshi tugiyegera muri why nice kintu umuntu yagukoreye unforgivable, kintu umuntu yagukoreye bitamubabarira, hahandi udashobora no kongera kumureba mu maso ubuvuga uti no, ati niyo wateka ibuye rigashya ntagushoboka, this is not for me rwose, byararangiye. Icyo kintu ni ikihe, ninde byagenze gute? Twohereze nimero yawe kuri WhatsApp ya Kiss FM 0788 38 23. Tugeze saa yine zirenze iminota 20, reka twakire umuntu maze kutubwira impamvu atababarira. Ne umuhanje nyine yarambyaye ambyara atarasha ku mugabo, ariko nyine akambwira ko atazi papa wanjye kubera ko ngo icyo gihe ambyara yakundanaga nawe se babiringa akaba atazi umuntu wamuteye inda hagati yabo bombi. Yego. No yaje kugushakana n'umwe muri bo nyine, ngo biza kuba ngombwa ko batandukana n'ubundi nkiri muto ntarakura ansigayo. Naho mu buzima bubi hasi afite imyaka itatu agaruka kundeba ngize imyaka 8. Ana amaze kugaruka kundwara aragenda nyine yari asigaye yibana. Turagenda nyine tujya kubana, haciyeho nk'umwaka nyine avuye kundeba aho yari yaransize arigendera nsiga mu nzu njyenyine y'inkode, kandi nta nubwo nari ntarahamenya ntabwo nari mpazi nyine, arigendera ndi umundi n'umunyeshuri nigaga mu wa gatatu. Arasiga ajya ahantu kure kuri nyine ntabwo nari mpazi, noneho nyine mbaho gutyo najyaga njya ku ishuri nkaze nyine nirwa ndira. Ubwo rero haciyeho amezi atatu yaragiye yaransize njyenyine nyine mu nzu mba njyenyine ahantu twabaga, ubuzima bwaransanze. Noneho mfata gahunda nyine yo kujya gucuruza amakara twari dufite twajyaga ducana nyine nkagenda nyashyira ku muhanda mvuye ku ishuri banguriraho nk'aya 200 cyangwa 300 ahantu nigaga nyine hari haturanye n'ahantu bamenye ibisheke, nkagenda nkagura ibisheke akaba ari byo n'ahantu akaba ari byo ndarira nyine ubuzima buransanga ndababara. Rero ikintu cyatuma namubabarira ni uko muri ubwo buzima nyine abantu baje kumenya ko nyine nkaba njyenyine mama adahari, abantu baje kuza kunsanga mu nzu ari nijoro I'm not going to be able to do it. No, yes, I'm
Turakumva pe, turakumva, birumvikana. Ma, urakoze cyane kandi ukomere ikikomere ufite kiremereye cyane kandi kirumvikana pe. Urakoze cyane kandi ukomere wowe n'umwana wawe humura ntabwo muzabaho nabi bizagenda bikemuka gahoro gahoro. Kiss FM.